Indirimbo yiswe Mila. Njye nitwa Kai Proctor, ari kumwe na Bruno Mars. Izindi ndirimbo muri comment nkaziguha muri video ikurikira. Hejuru urabonamo nimero ya telefone, ushobora kunyandikira no kuri WhatsApp. Where everything happening. Ibintu biba uyu munsi, You don't know whether you're coming ntabwo umenya niba uri buze cyangwa uri buhereyo. or going, but you think that you're on your Buri gihe way. uba utekereza ko uri mu nzira yawe. Life lined up on the mirror, don't Ubuzima bwawe bushingiye ku kirahuri, ntucyangize. blow it. Whoa. Look at me when I'm talking to you. Ujye undeba nkubwira. You looking at me, but I'm looking through you. Undebe nanjye nkureba. I see the blood in your eyes. Mba mbona amaraso mu maso yawe. I see the love in disguise. Mba mbona urukundo mu bintu byangiritse. I see the pain hidden in your pride. Mba mbona uburibwe wahishe mu kwiyemera kwawe. I see you're not satisfied. Kandi nkabona ko utanyuzwe, utishimye. And I don't see nobody else. Nta wundi muntu mbona. I see myself. I'm looking Mba at nibona njyewe iyo nkureberamo. Ati miroir iri ku gikuta. Here we are again. Aha turi. Through my rise and fall. Mu kuzamuka cyajya cyakugwa. You've been my only Wabaye inshuti yanjye. friend. You told me that they can't Wambwiye ko bashobora understand the man I gusobanukirwa umugabo ndi we. am. So where are we? None dore aho turi. Here, talking to each Tuganira njye nawe. other again. I see the truth in your lies. Mba mbona ukuri mu binyoma byawe. I see nobody by your side. Mba mbona nta muntu ukuri iruhande. But I'm with you when you're all alone. Ariko nzaba ndi kumwe nawe igihe uzaba uri wenyine. And you correct me when I'm looking wrong. Kandi uzankosora mu gihe ubona nitwaye nabi cyangwa nsa nabi, uzankosora. I see the guilt beneath the shame. Mba mbona ibyaha biri muri izo soni zawe. I see your soul through your window pane. Mbona ubugingo bwawe mu madirishya. I see the scars that remain. Ndabona inkovu zasigaye. I see Wayne, I'm looking at them. Ndabona Wayne, ndi kubona. Ati miroir iri ku gikuta. Here we are Aha tuhora turi. through my rise and Mu kuzamuka kwanjye no kugwa, you've been my only. niwe wambereye inshuti magara yonyine. Told me that they can't Wambwiye ko understand the byashoboka. They can't understand. None dore aho turi. Misunderstood. Twongera kwiganiriza njye nawe. Looking at me now, I can see my past. Iyo nkurebeyemo mbona hashize hanjye. Damn, I look just like my fucking dad. Nkabona ndasa neza na papa wigendeye. Light it up, that smoke and mirrors. Nkabona urumuri rugenda ruca mu myotsi muri miroir. In the broken mirror. Nkabona miroir yamenetse. I see my mama smile, that's a blessing. Mba mbona mama amwenyura aseka, bikaba umugisha. I see the change, Nkabona impinduka. I see the message. Nkabona ubutumwa. No message could have been any clearer. Ariko nkabona izo message, sinzisobanukirwa ubwo butumwa. So I'm starting with the man in the Nkatangira kwiyandikira izanjye. mirror on the wall. Miroir ku gikuta. MJ taught me that. Michael Jackson yarabinyigishije. We are again. Aha duhora turi. My rise and fall. Mu kugwa kwanjye no kuzamuka, My only. niwe wambereye inshuti wenyine. You told me that they can't Wambwiye ko bashobora understand the man I gusobanukirwa umugabo ndi we. am. So why None se kubera iki we talk? duhora tuganira njye na miroir? Njye nitwa Kai Proctor. Mirror Indirimbo yiswe Mirror on the Wall, yitwa Mirror. we are Lil Wayne na Bruno Mars. through my Mwibutsa ko izi ndirimbo nta handi wazikura uretse kuri Kai Entertainment YouTube channel. friend. Any questions? You told me that they Wambwiye ko bashobora understand. gusobanukirwa umugabo ndi we. You always have that. None se kubera iki turi hano twivugisha? Talking to each other again. Mirror on the wall. Miroir iri ku gikuta. ABP. Looks like I did take him to Mars this time.